kenshi muri iminsi yavuba hangaha cyane cyane mu myaka ya za mirongo itatu ishize kuva mu mwaka ujya mu kimwe 1994 kuva mu mwaka ujya mu kimwe 1995 kuva mu mwaka ujya mu kimwe 1996 umwaka ujya mu kimwe 1997 umwaka ujya mu kimwe 1998 umwaka ujya mu kimwe 1999 ndetse n'umwaka w'ibihumbi bibiri. Icyo gihe ibikivugwa gamba rwo kubohora urwa Gasabo ndavuga igihugu cy'u Rwanda. Mu kuvuga ibyo kandi ntiwasiga kuva mu mwaka w'ibihumbi bibiri ubwo uwari vice perezida Paul Kagame yaje kuba perezida w'u Rwanda asimbuye pasiteri Bizimungu. Dusubiye inyuma ho gato kandi mu mateka yo kubaka ndetse no kubohora u Rwanda, maze u Rwanda rukava mu maboko y'interahamwe aho zakoraga jenoside yakorewe Abatutsi ndetse zifatanyije n'abari barateguye jenoside mu Rwanda n'abandi bari bari hagati y'aho ngaho. Ibyo byose kandi byakorwaga n'abari FPR Inkotanyi bahagarika iyo jenoside. Izo Inkotanyi kandi zarimo abasirikare bakomeye cyane bafite amapeti ari hejuru cyane, bazi urugamba, bazi ishyamba n'imibereho yabyo ndetse n'ibiriberamo, bazi kurwanira ikintu runaka mpaka bakigezeho. Muri abo bagabo kandi harimo na Lieutenant General Mubaraka Muganga. Uyu munsi wa none reka nkugeze kuri Lieutenant General Mubaraka Muganga. Ibi kandi mbikugezaho muri gahunda yo kubagezaho amateka y'ibyamamare muri politiki, amateka y'ubuzima, amateka kandi y'isi muri rusange, amateka ya siyanse ndetse n'ubuvumbuzi kandi bushya, ubuzima, urukundo, imikino n'imyidagaduro, byose mbikugezaho uyu munsi wa none. Dore rero ibyo wamenya kuri uyu musirikare ukomeye cyane Lieutenant General Mubaraka Muganga wagizwe umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda mu minsi yashize. Uyu kandi akaba mu gisirikare cy'u Rwanda RDF. Nitwa Eric Nshimimana muri kumva. Naho iyi ni Bizaza TV Rwanda muri kumwe, ubuvumbuzi, siyansi, ubushakashatsi bucukumbuye, imikino n'imyidagaduro, ibyamamare muri politike, byose n'ahandi wabikura atari kuri Bizaza TV Rwanda. Wowe ukomeze ukore subscribe, ukore share, maze ibiganiro byacu na documentaire zacu bikugereho umunsi ku munsi kandi bishya. Amateka yaranze isi, ibigezweho ku isi, ibyaranze isi mu buzima bw'isi, ubukungu, iterambere ry'isi, ubumenyi bw'isi, ibinyabutabire ndetse n'ubukorikori, byose bijyanye na technology tuzabiguha. Nawe kandi uko subscribe akakanya, menya ko utangiye ugenda urushya n'ubuzima bushya bwo kumenya isi n'abayituye muhaye ikaze. Gusa reka nsuhuze abaturanyi bacu mu gihugu cy'u Burundi, abari Ngozi, Cibitoke, Bujumbura, namwe muri za Uganda, abari Kampala, abari Gatuna, abari Maziba Bunyoro, namwe mwese muri za Gatuna bahaye ikaze, abari Tanzania, abari mu gihugu cya Kenya, abari muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, namwe mudutere inkunga muri Kota Masimbi mbahaye ikaze mujyango mugari wa Bizaza TV Rwanda. Gusa ndagusabye ngo ntege amatwi wumve akantu ku kandi, umunota ku munota, isogonda ku isogonda, maze wumve kandi umenye mwaye ikaze nanone mu muryango ukwiriye mugari wa Bizaza TV Rwanda. Uyu mugabo arakomeye, Lieutenant General Mubaraka Muganga, ufite inararibonye by'igihe kirenga imyaka 30 yose mu gisirikare, yigeze kugirwa umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda asimbuye General Jean Bosco Kazura wagiyeho mu mwaka w'2019. Lieutenant General Mubaraka Muganga ufite imyaka 59 y'amavuko, yari umugaba w'ingabo zirwanira ku butaka kuva kuwa kane Kamena umwaka w'2021. Ni umugabo wumva neza neza akazi ke, akamenya no kuganira kuko inshingano zo kuyobora ingabo. Ni umwe kandi mu bayoboye ingabo z'u Rwanda bataragera ku ipeti rya generali w'inyenyeri zigera kurenye nk'uko byagenze kuri Lieutenant General Charire Kayonga. Uyu mugabo yayoboye ingabo mu nzego zitandukanye. General Mubaraka Muganga
yabaye umuyobozi wa divizio ya kane kuva mu mwaka 2008 kugeza mu mwaka 2012, naho mu mwaka 2013 kugeza mu mwaka 2015 aba umuyobozi wa divizio ya gatatu mu ngabo z'u Rwanda. Mu mwaka 2016 kugeza mu mwaka 2021 yari umuyobozi wa divizio ya mbere mu ngabo z'u Rwanda ihuza umujyi wa Kigali ndetse n'intara y'Iburasirazuba. Ni inshingano kandi yafatanyaga no kuyobora inama y'ubutegetsi y'amaguriro y'ingabo z'u Rwanda Army Force Shop, ahahiramo abasirikare, abapolisi, abacungagereza n'imiryango yabo itandukanye. General Mubaraka Muganga ni umunyamashuri waminuje kandi wize amashuri akomeye, yarize kandi yarasomye koko. Lieutenant General Mubaraka Muganga afite impamyabumenyi y'icyiciro cya kabiri cya kaminuza mu bijyanye n'imiyoborere. Yize amasomo ya gisirikare mu bijyanye no gutegura urugamba muri kaminuza ya gisirikare yo mu Bushinwa yitwa National Defense University of Pilan mu mwaka 2012. Muri uwo mwaka kandi yize ubumenyi mu bijyanye n'imiyoborere ya gisirikare ndetse n'amasomo ya gisirikare bakuru n'uburyo bwo kugena ingamba z'ibigo cyangwa se strategic management muri kaminuza ya Kishuwa na kaminuza ya gisirikare zo mu Bushinwa. Mu mwaka 2008 kandi yize amasomo ya African Strategy Course mu ishuri rikuru rya gisirikare rya Nasseri mu Misiri. Amasomo kandi mu bikorwa mpuzamahanga byo kugarura amahoro ndetse n'amasomo ku butumwa bw'abayobozi bakuru yayigiye kandi mu kigo gitoza kugarura amahoro bita Peace Support Training Center cyo muri Kenya, aho yize mu mwaka 2007. Mu mwaka kandi 2006 Lieutenant General Mubaraka Muganga yize imicungire y'ingabo muri Kenya, amashuri makuru kandi ya gisirikare yayize i Lusaka muri Zambia mu mwaka 2005, mu gihe amasomo amwinjiza mu ba ofisiye batu cyangwa se cadet officer course yayigiye i Jinja muri Uganda mu mwaka 1988 n'umwaka 1989. Uyu musirikare arakomeye ko ku buzima bwe bwose n'ushaka kuvuga ko ari gikomerezwa. Aratinyitse ariko mu gutinyika nuko ayobora urugamba neza. Yahawe imidari itandukanye yishimwe mu bihe bitandukanye. Lieutenant General Mubaraka Muganga yahawe imidari yishimwe irimo umudari wo kubohora igihugu wo guhagarika jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka 1994, umudari wirashyira rya perezida, umudari wo gutabarira igihugu hanze yacyo ribbon, umudari bambara mu mufuka w'ishati ibumoso yo kurwana ku rugamba, iy'ibikorwa by'urugamba ndetse n'iy'umuganda. Inshingano Lieutenant General Mubaraka Muganga yahawe zanyuzemo bamwe mu basirikare bakomeye cyane mu ngabo z'u Rwanda barimo na General Jean Bosco Kazura wagiye muri uyu mwanya mu gushyingo umwaka 2019 asimbuye General Patrick Nyamvumba wagiye muri uyu mwanya muri Kamena umwaka 2013. Ngirango ikiganiro cy'uyu mugabo Patrick Nyamvumba nacyo twakibagejejeho. Lieutenant General Sheride Kayonga wabaye umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda kuva mu mwaka 2010 kugeza mu mwaka 2013 yasimbuye General James Kabarebe wamaze imyaka 7 muri uyu mwanya, kuko yatangiye izi nshingano mu kwakira umwaka 2002 ageza ku wa 10 mata umwaka 2010. Mbere yaho gato kandi General James Kabarebe wari umugaba mukuru w'ingabo ni Faustin Kayumba Nyamwasa wagiye muri uyu mwanya mu mwaka 1998 kugeza mu mwaka 2002 gusa wambuwe impeta ze zose za gisirikare kubera ibyaha yahamijwe n'urukiko. Lieutenant General Mubaraka Muganga afite imidari y'inararibonye yagiye yambikwa mu bihe bitandukanye kubera ibigwi bye nk'uko twe twabivuze haruguru. Akaba kandi yaragizwe umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda kuwa gatanu umwaka 2023. Lieutenant General Mubaraka Muganga akomoka mu muryango w'abayoboke b'idini rya Isilamu. Ni umugabo kandi ubona ko afite igihagararo kibereye umusirikare koko. Akaba kandi azwiho gukunda umupira w'amaguru byimazeyo, dore ko yanabaye umuyobozi mukuru w'ikipe ya APRFC, ikipe
ikaba ikina amarushanwa nyafurika ndetse kandi ikaba ikina no mu cyiciro cya mbere mu makipe akina mu cyiciro cya mbere mu rwa Gasabo. Ikipe kandi yagiye yihesha ibikombe bitandukanye bya shampiyona ndetse n'ibikombe bitandukanye yagiye ikura hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Amakuru kandi yashyizwe ahagaragara na Intsinzi TV kuri YouTube channel yabo. Avuga ko iyo tonaje na Mubaraka Muganga na se Haji Sahe Muganga bajyanye ku rugamba rwo kubohora u Rwanda, ndetse ngo akaba yari afite ipeti riruta irya se nk'uko bigaragara kuri umwe mu mafoto y'urugamba rwo kubohora u Rwanda. Ise yamutereye isauti nk'ikimenyetso cy'icyubahiro umusirikare muto agomba umusirikare mukuru. Biragombwa Lieutenant General Mubaraka Muganga yavukiye mu buhungiro muri Uganda, ari naho yinjiriye mu gisirikare agamije kwifatanya n'abandi basirikare mu rugamba rwo kubohora Abanyarwanda. Kuva mwaka wa 1988 kugeza mwaka wa 1989, afite imyaka 22 gusa, Lieutenant General Mubaraka Muganga yagiye mu masomo ya gisirikare yo ku rwego rwa kadete mu kigo cya gisirikare cya Jinja muri Uganda. Nkuko twe twavuze, amashuri ye ayarangije ahita ajya kwifatanya n'abarwanyi ba RPA Inkotanyi mu rugamba rwo kubohora igihugu. Ni urugamba rwatangiye kuva ku itariki ya mbere Ukwakira mwaka w'1990. Ni urugamba kandi rwari rugamije gutsimbura ubutegetsi bw'igitugu bwariho, ariko rumaze imyaka 3 ruhindura isura nshyashya. Kuko muri mata mwaka w'1994 igisirikare cya leta ya Habyarimana gifatanyije n'umutwe w'abicanyi b'interahamwe ndetse n'abandi baturage bari mu murongo umwe nabo wo gutsemba Abatutsi, bahise batangira gushyira mu bikorwa jenoside yakorewe Abatutsi mwaka w'1994. Icyari urugamba rwo gutsimbura umwanzi cyahise kiyongeraho akazi katoroshye ko guhagarika jenoside. Ariko kubera ubwitange ndetse n'ubuhanga mu bya gisirikare byaranze abasirikare ba RPA Inkotanyi barimo na Lieutenant General Mubaraka Muganga, umwanzi yaratsinzwe ndetse na jenoside ihagarikwa ku itariki ya 4 Nyakanga mwaka w'1994. Izina rya Mubaraka Muganga ryinjira ku rutonde rw'abasirikare bakomeye cyane babohoye u Rwanda banahagarika jenoside yakorerwaga Abatutsi mwaka w'1994. Lieutenant General Mubaraka Muganga kandi yayoboye ingabo mu bice bitandukanye by'igihugu, abijyanisha n'izindi nshingano zikomeye cyane mu rugamba rwo gusana urwa Gasabo, rugasana kandi igihugu cyari cyarasenyutse mu nzego zose z'ubuzima, ari nako akomeza kwihugura mu bijyanye na gisirikare ndetse no kuyobora urugamba. Ipeti rya Lieutenant General kandi yabyambitswe n'umukuru w'igihugu Paul Kagame nk'umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda ku itariki 4 Kamena mwaka 2021. Icyo gihe kandi yanamuhaye inshingano zo kuba umugaba w'ingabo zirwanira ku butaka. Hashize imyaka 2 amugira umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda asimbuye General Jean Bosco Kazura. Ugiye kandi kuvuga ibigwi cyangwa se bikorwa by'Inkotanyi cyane cyane, ntabwo wasinzira, gusa ni ngombwa kuko abahanga mu bijyanye n'imitekere cyangwa se filozofi bavuga ko ibyiza byose bihora mu mutwe wa muntu cyangwa se mu marangamutima ya muntu, bityo kubivuga buri munsi bikaba bitashira. Ingabo kandi za RPA cyangwa se FPR Inkotanyi zagiye zikora byinshi bitandukanye mu kubaka amashuri, imiganda ndetse n'iterambere, imihanda itandukanye, byose byagiye bigerwaho n'abasirikare bakomeye cyane mu ngabo z'u Rwanda. Hari n'ibikorwa kandi bya gisirikare bya Army Week aba bose bagiye babigiraho kubera ubuyobozi bwiza n'ubutegetsi bwiza buyobowe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Nimvuga Inkotanyi jya wumva urwa Gasabo rumeze neza. Reka dukomeze kwifuriza inshingano nziza cyane uyu mugabo arimo, kandi namwe Banyarwanda dukomeze dushyire hamwe kurwanira igihugu ndetse no gutera imbere, kandi mwese mutere imbere mufite amahoro n'umutekano. Twese tube intare nk'uko nyakubahwa Perezida wa Repubulika ahora bivuga. Nitwa Eric Nshimimana, narindi neguza naho ubutaha.